Yon Evangeli ntagatifu. Adusingizwa Kristu. Bavandimwe muteraniye hano muri nongoro y'impuhwe z'Imana mu Ruhango, namwese abaduteze amatwi kuri Radio Maria Rwanda, ndetse hariho n'abadukurikiye kuri YouTube, babikurikiye babona bakurikiye amajwi ndetse n'amashusho, mwese Kristo Yesu akuzwe. Amasomo matagatifu kuri cyumweru cya 2027 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya, umunsi duhimbaza mutagatifu Mama Faustina, umunyamabanga w'impuhwe z'Imana. Ijambo ry'Imana radukangurira gusaba no kwakira ingabire y'ukwemera kugira ngo tube abagaragu beza b'indahemuka kandi biyoroshya b'Imana. Bavandimwe, ukwemera n'umugenzo mwiza mbonezamana kimwe no kwizera ndetse n'urukundo. Kandi iyo migenzo itatu mbonezamana ntago isigana. Ukwemera, ukwizera n'urukundo biragendana. Ariko ikiruta byose n'urukundo. Ukwemera ni umugenzo mwiza mbonezamana, cyangwa twavuga ko ari umugenzo mwiza nyobokamana cyangwa nyobora ku Mana, kuko uturuka ku Mana kandi ukatuganisha ku Mana. Ukwemera ni ingabire y'Imana, iyo ngabire Imana ikayiduha ku buntu, ni ingabire iduha kugira ngo twakire mu bwenge bwacu ndetse no mu gushaka kwacu ibyo Imana yaduhishuriye bikubiye mu byanditswe bitagatifu no mu ruhererekane rwa Kiliziya. Bavandimwe, mu ivanjiri ya Yesu Kristo uko yanditswe na Yohani umutwe wa 14 umurongo wa mbere, Yesu aratubwira ati ntimugakuke umutima, nimwemere Imana nanjye munyemere. Ayo magambo y'ihumure adukangurira kurangwa no kwemera mu Mana ahuje n'amasomo yo kuri iki cyumweru. Bavandimwe, mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Habakuki mu gihe byari mu kinyejana cya gatandatu mbere y'ivuka rya Yesu, umuhanuzi Habakuki yatabazaga Imana kuko Isiraheli yari yugarijwe n'igitero cy'Abakarideya. Ibibazo ayitura ntibitandukanye n'ibyo mu isi yacu ya none. Isi yacu ya none nayo ifite ibibazo nk'ibyo, ndetse ibibazo ayitura yitakambira ntibitandukanye n'ibyo twaje kuyitura twese abateraniye hano ndetse n'abandi badukurikiye kuri Radio Maria Rwanda. Mu isi ya none kimwe no mu gihe cy'umuhanuzi Habakuki, hari benshi bumva Imana yarabatereranye itakibumva. Hari abarwaye indwara zidakira kandi bakarwaye igihe kirekire. Hari abugarijwe n'ibibazo bitandukanye, ibibazo by'ubukene, ibibazo by'ubushomeri. Hari ubuhemu hagati y'abashakanye, ubuhemu hagati y'ababyeyi n'abana, ubuhemu bw'inshuti, ubuhemu hagati y'abakoresha n'abakozi. Mbese hari benshi bagowe bibaza niba Imana ikibumva. Hari abugarijwe n'ibibazo bikomeye, ababuze urubyaro, hari akarengane gakabije mu isi yacu, aho abanyamaboko n'abifite bashikamira abaciye bugufi. Hari urugomo, hari amahane, hari intambara, byose byugarije isi ya none, ndetse no muri icyo gihe cy'umuhanuzi Habakuki
byari bihari hari ikinyoma hari uko hari uguhonyora ubutabera nabyo na n'ubu birahari kandi byugarije abantu benshi ndetse natwe abemera Kristo ntago turi intungane hari ubwo turangwa n'iyo migenzo mibi bese twavuga ko uko isi igenda itera imbere mu bumenyi n'ikoranabuhanga n'ibyo bibi nabyo birushaho gukara ariko muri ibyo bibazo byose ntitwibeshye ko Imana yadutereranye igisubizo iduha yahaye n'umuhanuzi Habakuki ni iki ngiki azarimbuka umuntu wuzuye ubwirasi naho intungane izabeshwaho n'ukwemera intungane izabeshwaho n'ubudahemuka bwayo icyo Imana rero idusaba ni ukurangwa n'ukwemera ni ukurangwa no kwiyoroshya ukwemera kudufasha kwakira kudufasha kubona ibyo bibazo kubibona n'indi ndoro tukumva ko Imana iri kumwe natwe ukwemera kudufasha kwitandukanya n'ikibi kugira ngo ibibazo bituruka ku guhitamo nacu kwacu nabi ibibazo bituruka ku byaha byacu tubashe kubirwanya bavandimwe ivanjili ya Yesu Kristo ko yanditswe na Luka twateza amatwi nayo igaruka kuri izi ngingo z'ukwemera ndetse no kwiyoroshya mu gihe umuhanuzi Habakuki yatakambiraga Imana kubera akarengane k'intungane mu ivanjili intumwa ziratakambira Yesu kugira ngo zishobore kwirinda kugusha abandi mu byaha ndetse no kurangwa n'imbabazi koko rero bavandimwe mu ivanjili ya Luka umutwe wa 17 aho amagambo twateza amatwi abanzirizwa n'andi magambo Yesu yabwiraga abigishwa be abakangurira kwirinda kugusha abandi mu cyaha kandi anabakangurira kubabarirana mu ntangiriro z'umutwe wa 17 kugera ku murongo wa mbere kugeza kwa kane hari ayo magambo Yesu yabwiraga abigishwa be ndetse natwe atubwira kuko turi natwe nyine abigishwa be nuko Yesu abwira abigishwa be ati kubuza ibigusha abantu mu byaha ntibishoboka ariko hagowe umuntu biturukaho ikiruta kuri we nuko bamuhambira urusyo ku ijosi bakamuroha mu nyanja ataragira uwo agusha muri abo batoya murabyitondere umuvandimwe wawe nagucumuraho ubimuhane ukomeje maze niyicuza umubabarire ndetse nagucumuraho karindwi mu munsi akakwitwaraho karindwi avuga ati ndabyicujije uzamubabarire bavandimwe Yesu araduhamagara kwirinda kugusha abandi mu byaha abo batoya bashobora kugushwa n'imyitwarire yacu idahwitse kandi araduhamagarira kubabarirana abigishwa ba Yesu bumvise iyo nyigisho batakambiye Yesu bamubwira bati twongerera ukwemera Yesu araduhamagarira kubabarirana mu ivanjili ya Luka tubwira ngo umuvandimwe nagucumuraho akicuza agira ati umbabarire uzamubabarire iyo uwagucumuyeho waguhemukiye agusabye imbabazi urwo rugendo twavuga ko rwo kubabarira aba asa nkaho arworoheje gahoro ariko nubwo aba akinangiye nta gusaba imbabazi duhamagariwe bavandimwe nk'abigishwa ba Nyagasani Yesu gutera iyo ntambwe tukigana Yesu tukababarira ndetse n'igihe waduhemukiye ataratera iyo ntambwe kudusaba imbabazi ariko n'urugendo urwo rugendo dukomeze
turugende tugenda na Yesu ku mana birashoboka. No mu isomo rya kabiri bavandimwe ibaruwa ya kabiri bari yandikiye Timote, kimwe na Timote buri Mukristo wese ahamagariwe kudacogora mu kwemera akamaza inkuru nziza Yesu Kristo nta soni nta n'ubwoba. Bavandimwe, zimwe mu mbuto z'ukwemera ijambo ry'Imana ryo kuri cyumweru ridusaba kwera ni ukuba abagaragu biyoroshya. Mu gukoresha ikigereranyo cya sosiyete yo muri icyo gihe, aho byari byemewe kugira abagaragu, ntibitume twumva ko Yesu ashyigikiye iyo migirire, ashyigikire iyo mibereho yo kugaragirwa. Ahubwo icyo Yesu ashaka kutwigisha nuko twese ture abagaragu b'Imana, kandi mu byiza byose dukora tukaba ntacyo twakwiratana, kuko byose tubikesha ubuntu bw'Imana. Ni ku bw'impuhwe zayo bavandimwe tubasha gukora icyiza. Igihe rero ubashe kugira neza, ntacyo ugomba kwiratana, nta kwigira igitangaza, nta kumva ko uri kamara. Igihe cyose ukoze icyiza, ujye uharira icyubahiro n'ikuzo Imana yonyine. Imana tuyishimire yo ku buntu bwayo iduha ingabire yayo, tukabasha kugira neza. Natwe icyo dusabwa tugomba gushyiraho kacu tukakira iyo ngabire y'Imana, ariko ntacyo twakwiratana ngo twumve ko hari icyo Imana igomba kuduhemba kuko twagize neza. Turi abagaragu nk'abandi, igihe cyose twakoze icyiza tujye dushimira Imana. Indi mbuto y'ukwemera ivanjili ya none itubwira ni uko ukwemera kubona ibitangaza. Yesu ati, mufite ukwemera kungana n'impeke y'ururo mwategeka n'ibiti by'inganza murumbo bikajya kwitera mu nyanja. Bavandimwe, dusabe Yesu atwongerere ukwemera, twimure icyitwa ikibi cyose mu mitima yacu, twimure akarengane muri sosiyete yacu, twimure urugomo, twimure ubuhemu, twimure ikinyoma, twimure ubwirasi, turandure ubuhendanyi, turandure amacakubiri, turandure ubuyobe muri twe. Mbese dusenge nka Mutagatifu Francisco mu isengesho risaba amahoro. Niturandure urwango aho rwari ruri, tuhashyire urukundo. Niturandure ubushyamirane aho bwari buri, tuhashyire kubabarirana. Niturandure amacakubiri aho yarari, tuhashyire ubumwe. Niturandure ukuyoba aho kwari kuri, tuhashyire ukuri. Niturandure kujijinganya aho kwari kuri, tuhashyire ukwemera. Niturandure ukwiheba aho kwari kuri, tuhashyire ukwizera. Niturandure icuraburindi aho ryariri, tuhashyire urumuri. Niturandure agahinda aho kari kari, tuhashyire ibyishimo, maze koko tugire amahoro, amahoro nyayo aturuka ku Mana. Ukwemera bavandimwe kuduha kwakira no gutwara umusaraba, kuduha indi ndoro y'ibibazo duhura nabyo, tukumva ko ubuzima bwacu ari impano y'Imana. Ukwemera kudufasha kutiheba, cyane cyane iyo turi muri ibyo bibazo bidukomereye, twibuka ko Imana ari ushobora byose kandi itadutererana. Ukwemera kudutera ubutwari mu kwamamaza Yesu Kristo nta soni nta n'ubwoba. Ukwemera kurakiza. Mu kuzirikana kuri uno mugenzo mwiza mbonezamana wo kwemera, twibuke ko uno munsi duhimbaza umunsi mukuru wa Mutagatifu Faustina, umunyamabanga w'impuhwe z'Imana. Ni umunsi ubundi duhimbaza ku itariki ya 5 z'ukwa 10
ariko tukaba twarahisemo mu Rwanda kuhimbaza kuri iki cyumweru ku itariki ya kabiri. Bavandimwe, impuhwe z'Imana ni ibanga ridahezwa ry'ukwemera, n'ibanga cyangwa niyobera, kuko tutabasha gucengera n'ubwenge bwacu ngo dusobanure ubugwaneza bw'Imana bugaragarira mu mbabazi Imana iduha kubera ibyaha byacu. Ubugwaneza bw'Imana bugaragarira mu ibambe, mu ruko kutwitaho nk'umubyeyi, nk'uruko kutwitaho koko Imana ikishimana n'uwishimye, nuko kubabarana n'ubabaye. Kandi ubugwaneza bw'Imana bugaragarira mu buvunyi bwayo mu kutugirira neza. Ntabwo twabasha gucengera n'ubwenge bwacu iryo banga ry'impuhwe z'Imana, ahubwo ni kubw'ukwemera tubasha kugira icyo dusobanukirwa, tukagira icyo tuvuga ku mpuhwe z'Imana. Bavandimwe, Mama Faustina umutagatifu wo mu kinyejana cya 20 yaje kutwibutsa ubutumwa, kutwibutsa iryo banga Imana yaduhishuriye ko ari umubyeyi w'impuhwe n'umunyamabanga w'impuhwe z'Imana. Yaje kwibutsa isi abitumwe na Yesu Kristo. Yesu Kristo yamusabye kwibutsa isi ko Imana ari nyir'impuhwe, ko Imana kandi duhamagarira kuyiringira. Yaje kongera kutwibutsa kurangwa n'ukwemera, ukwemera gusobanura kwakira mu bwenge bwacu no mu gushaka kwacu ibyo Imana yaduhishuriye, ukwemera gusobanura kuyoborwa n'Imana mu buzima bwacu, tugakora ibikorwa biranga uwemera Imana agenza nk'Imana, uwemera Yesu Kristo agenza nkawe. Ukwemera kandi kunasobanura kubaho wishingikiriza Imana cyangwa wiringiye Imana. Yesu Kristo yatumye kuri Mama Faustina kutwibutsa twese abigishwa ba Nyagasani Yesu ko Imana idukunda. Yongeye yamutumye kutwibutsa kurushaho kwiringira Imana, kugira ukwemera gukomeye, tukumva ko Imana idufitiye impuhwe igihe cyose. Kwiyambaza impuhwe z'Imana ku buryo bwihariye nk'uko Yesu yabitumye kuri Mama Faustina, bishingiye kuri uko kwiringira impuhwe z'Imana, kwiringira guhebuje impuhwe z'Imana no kurangwa n'urukundo rwa kivandimwe. Dushobora kuvuga rero ko Mutagatifu Mama Faustina Yesu yamutumye kudukangurira kurushaho kurangwa n'ukwemera, ukwemera kudufasha kwakira Imana tukayoborwa nayo, tukakira ugushaka kw'Imana, kandi ugushaka kw'Imana n'urukundo n'impuhwe. Bavandimwe, mu byo dusaba uno munsi, turusheho gusaba iyo ngabire y'ukwemera, ingabire ijyana no kwizera ndetse n'urukundo. Dusabe kurangwa n'ukwemera guhamye. Yesu mu bibazo duhura nabyo uno munsi gisubiza duha, aratubwira ngo turangwe n'ukwemera. Dusabire abatemera n'abashidikanya, dusabire abihebye bafite ibibazo bibaremereye bakumva Imana yarabatereranye. Dusabire, twisabire twese abigishwa ba Nyagasani Yesu kurangwa no kwiyoroshya n'ubutwari bwo kogeza inkuru nziza. By'umwihariko dusabire abasaserdoti kurangwa no kwiyoroshya n'ubwo butwari bwo kogeza inkuru nziza, kuko ari byo bahamagariwe mbere na mbere. Ariko twese abakristo, uwo muhamagaro turawusangiye wo kogeza inkuru nziza. Mubyeyi Bikira Mariya, umubyeyi w'impuhwe,
urugero rwo kwemera adusabire. Mama Faustina umunyamabanga w'impuhwe z'Imana nadusabire kwakira ukwemera kandi kuturange mu buzima bwacu dukomeze kwamamaza Yesu Kristo mu mvugo no mu ngiro. Nyagasani Yesu nabane namwe. Na